Reka nongere ngo ikaze mukunzi wa Davis Entertainment nkubwira ngo komeza ugira ibihe byiza aho waba uherereye hose aba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Turagarutsira amakuru yacu, amakuru tugenda tubagezaho ajyanye n'imyidagaduro. Muri aya makuru rero tukaba turiyeza kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Ndaza kubwira ko mu ijoro ryo kuri wa 17 Ukuboza Israel Mbonyi yashyikirijwe igihembo cy'umuhanzi uyoboye abandi mu kugira igikundiro mu muziki w'u Rwanda. Ibintu rero byamukoze ku mutima, ashimangira ko ari amateka akomeye akozwe kuri we. Ndetse muri aya makuru ndaza kukubwira urutonde rw'abegukanye ibihembo by'isango na muzika awards 2023. Ndetse muri aya makuru ndaza kukubwira ko ikinyamakuru News cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyakoze indirimbo ku indirimbo When She's Around ya Bruce Melody na Shaggy. Iki kinyamakuru ni ikinyamakuru gikomeye ku mugabane wa Amerika, kimenyereweho kwandika inkuru zijyanye n'imyidagaduro. Cyakoze inkuru igaruka ku ndirimbo When She's Around ya Bruce Melody afatanyije n'umunyabigwi muri muzika y'isi Shaggy. Amakuru yarambuye ni mukanya gato cyane. Reka amakuru yacu rero tuyatangire kuri Israel Mbonyi aho yamaze kuba yakorwa ku mutima no kuba ari we muhanzi ukunzwe kurusha abandi muri iki gihugu cy'u Rwanda. Mu ijoro ryo ku wa 17 Ukuboza 2023 Israel Mbonyi yashikirijwe igihembo cy'umuhanzi uyoboye abandi mu kugira igikundiro mu muziki w'u Rwanda. Ibintu byamukoze ku mutima rero, ashimangira ko ari amateka akomeye akozwe. Ni igihembo rero Israel Mbonyi yegukanye mu isango na muzika award 2023, aho uyu muhanzi yabaye uwo mwaka ahize abandi barimo Bruce Melody, Chris Ize, Dani Nanone, Juno Kizigenza bari bahatanye. Nyuma yo guhabwa rero iki gihembo, Israel Mbonyi yagize ati murakoze kandi nongeye gushima Imana. Ni ibitangaza kubona umuziki wa gospel umaze gukura kuri uru rwego ku kigero cyuko ishobora guhembwa yari hatanye n'indi miziki. Ati ndashima Imana. Israel Mbonyi rero uwemera ko abo yatwaye ibihembo nabo ari abahanzi beza, yabasabye nyine kwihangana kuko uyu munsi ari we wabashije gutsinda. Ati abo twari kumwe n'abaririmbyi beza, mwakoze akazi gakomeye, Imana ibaha umugisha, ariko muri hangana kuko uyu munsi ninjye watsinze. Israel Mbonyi rero yegukanye iki gihembo hamwe n'icy'umuhanzi mwiza mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Icyiciro rero yatsinzemo Aline Gahongayiro, Dorcas na Vestina ndetse na Josh Ishimwe. Israel Mbonyi rero yanditse aya mateka mu gihe ari mu myiteguro y'igitaramo cye giteganyijwe ku itariki ya 25 Ukuboza 2023 hariya muri Beka Arena. Reka amakuru yacu tuyakomereze ku rutonde rw'abegukanye ibihembo by'isango na muzika awards 2023. Kuri uyu wa 17 rero Ukuboza 2023 muri Parkin Hotel hatangiwe ibihembo by'isango na muzika award ku nshuro ya 4 yahiriye umuhanzi Israel Mbonyi. Dore urutonde rero rw'abegukanye ibihembo mu isango na muzika award. Mu cyiciro cya Best Cultural Act cyegukanwe n'itorero Inyamibwa. Mu cyiciro cya Best New Artist cyegukanwe n'umuhanzi Yago Pondent wahageze atinze agasanga ndimbati yakimufatiye. Best Music Producer ni icyiciro cyegukanwe na producer Prince Kizi ukorera muri Country Record ya Nopja. Best Gospel Artist ni icyiciro cyegukanwe na Israel Mbonyi uri kwitwara neza muri iyi minsi. Best Video Director cyatwawe na Director Gadi, naho Best Collab of the Year cyegukanwe na Aline Sano utaruhari kubera ko atari mu Rwanda. Igihembo cye rero yacyakiriwe na murumuna we. Best Album of the Year cyegukanwe na Tom Close abikesha album ye yise Essence. Best Female Artist cyegukanwe na Bwiza nyuma yo mu mwaka ushize yegukanye igihembo cya Best New Artist. Naho Best Male Artist of the Year ni igihembo cyatwawe na Israel Mbonyi, naho Dramati niwe wegukanye igihembo cya Best Burundian Artist. Reka rero amakuru yacu nkuko nabikubwiye tuyakomereze ku kinyamakuru News cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyakoze inkuru ku ndirimbo When She's Around ya Bruce Melody na Shaggy. Iki ni ikinyamakuru gikomeye ku mugabane wa Amerika kimenyereweho kwandika inkuru zijyanye n'imyidagaduro. Cyakoze rero inkuru igaruka ku
ku ndirimbo When She's Around ya Bruce Melody afatanyije n'umunyabigwi muri muzika y'isi Ishage. Iyi ndirimbo rero bayigarutseho ubwo bakoraga inkuru ijyanye n'ubudahangarwa, ubuhanga n'ubukaka bwa Shage umaze imyaka irenga 30 mu muziki w'isi, ariko akaba abikesha kugendana n'ibigezweho ndetse akabona n'abafana be batajya bamuvaho na rimwe, ahubwo akabona ni wa muhanzi nyine uhorana udushya n'udukoryo bya buri munsi. Iki kinyamakuru rero ubwo cyagarukaga kuri zimwe mu ndirimbo zikomeye z'ibihe byose Shage yabashije gukora ku giti cye ndetse n'izindi z'abandi bahanzi yagizemo uruhare, bageze kuyo aherutse kugarukamo yitwa When She's Around afatanyije n'umuhanzi nyine nyarwanda Bruce Melody nk'uko bisanzwe. Iki kinyamakuru rero cyavuze ko iyi ndirimbo irenze ugendeye no ku bahanzi bayigaragayemo bakomeye. Ntabwo rero ari iki kinyamakuru gusa cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyayanditseho gusa, kuko no ku kubitiro iyi ndirimbo ikimara kujya hanze icyitwa Rap TV nacyo cyayikozeho inkuru. Nyuma y'amasaha make rero iyi ndirimbo isohotse ndetse ikishimirwa, byaje kugera aho ibitangazamakuru bikomeye ku isi birimo ibyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabyo bisanga iyi ndirimbo irenze, bihita biyandikaho bigaragaza ko yabakosoye. Igitangazamakuru Rap TV rero cyanditse ngo Shage ndetse n'umuhanzi rukumbi wa mbere mu Rwanda Bruce Melody tanze indirimbo When She Is Around cyangwa se Funga Maco, barenzaho akamenyetso k'umuriro kugira ngo wumve rero urwego iyi ndirimbo igezeho. Umunyamakuru rero ubimazemo igihe uherereye ku mugabane wa Amerika Ari Sud yifashishije urukuta rwe rwa Instagram yavuze kuko kuva mu myaka irenga 10 amaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aribwo bwa mbere yumvise indirimbo y'inyarwanda icurangwa kuri imwe muri radio zikomeye i New York izwi nka Sirius XM Hit 1. Yakomeje rero avuga ko uretse no mu Rwanda no muri Afurika y'Iburasirazuba cyangwa y'Amajyaruguru atarumva hari indirimbo yaho yanyuzeho uretse gusa izo muri Afrika y'Uburengerazuba mu bihugu nka Nigeria. Bruce Melody rero aherutse kuvuga ko arangamiye gukora umuziki ku rwego mpuzamahanga. Akomeje rero ibikorwa byo kuzenguruka ibitangazamakuru bitandukanye bikorera muri Amerika mu kumenyekanisha muzika ye ndetse n'iy'u Rwanda muri rusange. Reka nkubwire ngo wabanye natwe muri aya makuru, ndagushimiye cyane. Nkubwira ngo komeza ugira ibihe byiza, kandi aribwo bwa mbere ugeze kuri YouTube ya channel yacu, nyabuna kora subscribe kugira ngo tujye tubana ndetse ni no kudutera akanyabugabo. Nanone kwifuriza umwaka mushya w'ibihumbi 2024. Turabakunda cyane.